Kwakira muri studio zacu, nishimiye kukubona. Wavuye mu Rwanda ugeze USA, ndakubona ku ma YouTube channel, ndakubonye. Noneho ubu ngubu ibintu nabonaga ugiye kubinyereka live. Ngiye kubikwereka, musaza. Mbese nanjye niteguye. Kugera muri Amerika wabyakiye gute? Wabibonye gute? Yeah, nanjye nkigera muri Amerika, ni umugabane nifuzaga kugeraho. Numvaga muri njye nindamuka mpageze, inzozi zanjye ko zizaba zigeze ku musozo tu, nkazishyira ahagaragara. Byiza cyane. Ku bantu badukurikiye, mwakora share, subscribe ku muntu wacu twifuza kuba twabona. Twamubonye, tugezeho nihe mpembero umuziki urawumva igihindura kiririmba. Mbere ya byose, mbere yuko tukwakira, abantu bamenye ko twakira Bushali, dore nk'akantu gato cyane, turaza gukomeza mu kandi kanya. Yeah. मेरी मेरी मेरे तेरे प्रेम कहानी है, मुश्किल दो लफ्ज़ों में ये बयां ना हो पाए। एक लड़का लेके लड़के कहने कहानी है, नहीं दो लफ्ज़ों में ये बयां ना हो पाए। मेरी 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 तेरी प्रेम कहानी है, मुश्किल दो लफ्ज़ों में ये बयां ना हो पाए। एक दूजे से हुए जुदा जब एक दूजे के लिए बने। मेरी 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 तेरी प्रेम कहानी है। Wow! Bro, ko ari wowe man, ni wowe kabisa. Nabonaga ndabyemeye kabisa ko byose ushoboye, nta montage, biragaragara ko ari wowe kabisa ndi kubona. Yeah, murakoze. Muri wowe uri kwiyumva gute? Yeah. Ndumva ari happy to kuba ndi ku mugabane wa Amerika, ndumva ari ibintu birenze. Ufite muri wowe wumva ko nyine impembero yawe ni iyihe? Ni igihinde gusa uririmba, nawe ufite n'indirimbo z'ikinyarwanda ushobora kuririmba? Yeah. Ntabwo ndirimba igihinde gusa. Njyewe kuba ndirimba igihinde ni uko ari impano nisanzemo, ariko ubusanzwe nandika indirimbo zanjye, nandika secular zisanzwe na gospel nayo ndabasha tu, mba numva ndi tayari tu. Ah, byiza cyane kabisa. Nakwifuza kuzagira amahirwe masa, kuzagera aho wifuza kugera. Amahirwe ni nk'ijoro. Murakoze cyane. Thank you.